Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Mwene data nanjye kukwifuriza amahoro dukomera mu mwami wacu Yesu Kristo Imana igomugisha cyane njyewe ndi kumwe na Fabrice uyu akaba ari wa mwanya twigamo ijambo ry'Imana uyu munsi wa none rero nshuti muvandimwe ndagira ngo mubwire neza yuko dufite insanganyamatsiko nziza cyane ivuga ngo mbese bihana bate uyu ni wo mutwe w'icyigisho tugiye kwigana uyu munsi kandi kikaba ari icyigisho cyiza cyane kandi gikomeye iki nicyo cyigisho gikenewe muri bino bihe bikomeye kandi bidasanzwe nagira ngo mwibutse neza nshuti muvandimwe yuko muri bino bihe turimo turarushaho kurebera hamwe ibyatugirira akamaro mu rugendo rwacu rwa Gikristo tukamenya iyo tuva tukamenya n'iyo tujya ndagira ngo mubwire neza yuko umuntu uva mu gihugu kimwe ajya mu kindi agomba gutanga passport cyangwa se urwandiko rw'inzira rumwemerera kuva mu gihugu kimwe ajya mu kindi iyo mpamvu uyu munsi ndagira ngo mubwire neza yuko abantu basabwa kuzinjira mu gihugu cyo mu ijuru bagomba kuba bafite urwandiko rw'inzira kandi uru rwandiko rugomba kuba ruriho amazina yabo mashya niyo mpamvu nshuti muvandimwe abantu benshi bagiye babaho ngo batazi uburyo bihana cyangwa se batazi uburyo icyo Bibiliya ivuga kuri iki kintu cyitwa kwihana niyo mpamvu ngira ngo mbabwire neza yuko uyu munsi tugiye kubivuga neza kandi ku rugero ruhanitse kandi rwiza cyane niyo mpamvu murarika cyane kugira ngo nufungura kino cyigisho ugatangira kwiga kino cyigisho uza kukirangiza kubera ko ari icyigisho cyiza guhishura ubugoryi bw'umutima kikaza none kugira ikindi kintu cyiza kukwerekezaho ari cyo kubabarirwa ibyaha cyangwa se kugakiza ukaza kumenya mbese bihana bate koko hari ikintu Bibiliya yaba ibivugaho nshuti muvandimwe ndagira ngo mubwire neza yuko insanganyamatsiko cyangwa se ijambo ribihagarariye byose rihagarariye icyo cyigisho riravuga ngo guhindurwa icyaremwe gishya muri Kristo Yesu nshuti muvandimwe mbere yuko tujya mbere reka tubanze dusenge Imana witeka Imana nziza Imana igira neza abana bayo twongeye kugushima tuguhimbaza izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye neza n'ubundi imbabazi zawe nyinshi zidahwema uhora utugaragariza uko bwije n'uko bukeye izina ryawe rihabwa icyubahiro niyo mpamvu data tugusabye cyane ya mbaraga yawe y'umwuka wera ihora yuzura umutima w'uwizera wese igatera kunesha icyaha igatwikiriza gukiranuka kwawe kwera turakwinginze cyane kugira ngo idusesekazweho muri bino bihe bikomeye kandi bidasanzwe turagusaba cyane kugira ngo ijuru ribane natwe riduhe gukura inkomyi mu nzira maze twese twitegure kuyoboka kandi twizeye neza yuko tuzagera isiyoni amahoro komeza rero tugire neza kandi buri umwe wese ndamusabye cyane kugira ngo umufashe nk'uko bikwiriye mbikwakibona mu izina rya Yesu amen amagambo yanditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igitabo cya kabiri umurongo wa 37 hari amagambo avuga ngo abantu 3000 ngo bahindukirira Imana 37 yaranditse ngo abo bantu ngo bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko ngo babaza Petero n'izindi ntumwa bati mbese bagabo bene data tubigenze dute Petero arabasubiza ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone uko muhibabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwe impano y'umwuka wera Juti bene data hari amagambo twigeze twiga mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi ku cyigisho cya kabiri cy'igisho cya gatatu ndetse n'icya kane ubwo twagendaga tureba irema ingorane z'ababyeyi bacu ba mbere ndetse n'ibindi byinshi twagiye tubona muri icyo gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ariko mu by'ukuri hari ijambo rimwe twabonyemo riboneka mu gitabo riboneka muri icyo gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku cyigisho cya gatatu kivuga ngo ingorane z'ababyeyi bacu ba mbere ku cyigisho kuri icyo cyigisho ku ipaji ya 22 hari amagambo akomeye cyane ahari avuga ngo abantu ngo ntabwo bazigera bahanirwa kwizera ibinyoma ahubwo ngo bazahanirwa kutizera ukuri kuko ikintu cyose kibi iyo kiva kikagira ngo kiba giturutse kuri satani tugomba kwizera ukuri rero kubera yuko ukuri ariko kuzatubatura nshuti muvandimwe ntabwo turi busubire mu mateka y'ukuntu byagiye bigenda kuva mu itangiro kugeza mu byahishuwe ahubwo turaza kuvuga mu ncamake uburyo umuntu yaremwe atunganye cyangwa se uburyo buri kimwe cyose cyagiye kiremwa gitunganye niyo mpamvu nitumara kuza kubona rero uburyo umuntu yaje kuremwa atunganye nyuma akaza guhindanya ubwo butungane nibwo tubuze noneho kurushaho gusobanukirwa mbese n'iki cyateye umuntu gukora icyaha n'iki kandi kimutera kwihana nshuti muvandimwe ndagira ngo ngusabe gukurikirana kino cyigisho cyane ni icyigisho cyiza cyane reka tujye mbere rero tujye kwigana amagambo meza cyane afite insanganyamatsiko ivuga ngo mbese bihana bate uburyo umuntu yahindanyije ubutungane yari yahawe nuko rero ngo Imana igira umwana wayo iti tureme umuntu ku ishusho yacu ase natwe mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku ipaji yawe 121 ngo
baranditse baravuga ngo Imana ntabwo yigeze yiharira umurimo wo kurema we yonyine, ahubwo ngo yabifashijwemo n'umwana wayo Jambo Kristo. Yaravugaga bikaba yategeka bigakomera, ibintu byose yabiremesheje ijambo ryayo. Nshuti muvandimwe, ibintu byose biri ahangaha biratunganye kandi biraboneye. Niyo mpamvu ngusaba kugira ngo ikintu cyose uri bwumve ukacange uhitumira, kubera yuko ari ikintu turimo turirukanga dusiganirwa isiyoni, kubera yuko iminsi ni bibi rwose. Umva nshuti yanjye, ku giti cyawe shaka Imana. Byabindi byabiye ujya wiherera hariya hirya, ukagenda ugasengana n'abandi, ukagenda ugakora ibintu bigiye bitandukanye, ibitaramo, ababwiriza benshi mwa mwatumiye bakaza bakicara mu ngo bakabaganiriza, cyangwa se n'ahandi hantu mugenda murushaho kwiga ibyanditswe, mukiga n'ibintu byinshi cyane. Ariko wowe nshuti yanjye, Imana irimo iragenda ikuraho buri kimwe kimwe, irimo iragenda ivuga ngo gwino wowe unshake wenyine kuko uri bumbone. Nshuti muvandimwe, impamvu y'ayo matsinda yagiyeho ni ukugira ngo hatagira ibintu bihagarara. Uwayishyizeho azi impamvu yashyizeho iryo tsinda. Ariko ndagira ngo nkubwire neza yuko ku giti cyawe usabwa gushaka Imana uko byagenda kose. Ntabwo nzi uburyo uri bubikore, ariko muvandimwe nshuti yanjye, ndakurarikira cyane kugira ngo ushake Imana uko bishoboka kose. Uwiteka nawe ahagaze ku rugi arakomanga, kandi umuntu ngo niyumve ijwi rye agakingura urugi azinjire we basangire. Niyo mpamvu ngira ngo nkubwire uburyo ubunyacyaha bwatangiye, nkubwire n'uburyo inama w'Imana ari gukuraho ibyaha bya buri mu isi, yaje kwitambika nk'ikiraro kiduhuza nk'Imana, maze akaduhuza na Data wa twese. Ndagira ngo nkubwire neza yuko rero Imana itigeze yiharira umurimo wo kurema yonyine, ahubwo ngo yabifashijwe n'umwana wayo. Mbere rero umuntu akiremwa ngo yaratunganye mu mico, ndetse n'umutima yarafite umutima wugutse, nta nenge ngo yarafite, kandi yashyiraga hamwe n'Imana rwose. Ibyo yatekerezaga byose byareraga, kandi n'ibyo agamije byose ngo byareraga. Umuntu yari aremwe ku rugero rwiza, Imana yari yararemye buri kimwe cyose mu minsi itandatu. Ku munsi wa gatandatu wugeze iravuga ati reka tureme umuntu ku ishusho yacu ase natwe. Imana ngirunama itoba kondo, irangije mu gice cyawo cya kabiri irunama imuhumekeramo umwuka ugwera ubwo umuntu ahita ahinduka ubugingo buzima. Imana yakunze umuntu kugeza n'aho imuha ishusho yayo. Nshuti muvandimwe, imuha ishusho yayo kubera urukundo yakundaga umuntu. Ariko ndagira ngo nkubwire neza yuko umuntu rero ngo yari akomeye, kandi yabashaga kumurika muri metero esheshatu mu bujya imbere, kandi ngakongera akamurika muri metero esheshatu mu butambike. Umuntu ngo yari afite ubwenge ijana ku ijana, yabashaga kuba yareba akareba mu mizi y'igiti, akareba ngo uburyo kizamuka kizamura amazi mu butaka, akareba uburyo gikora fotosinteze, abize siyansi barabizi, kikagenda ngo kigatunga ibabi kigatunga imbuto maze bikagenda neza. Imana rero iha ububasha bwo ububasha uwo muntu bwo kwita amazina buri kimwe cyose. Umuntu rero arangije yavuga ngo iriya ni inama, Imana igahita ishyiraho vi ati ko kiriya ni inama. Umuntu ngo yari afite ubwenge ijana ku ijana, Imana irangije amureba ibona yuko hari ikintu akeneye, irangije iramusinziriza imukuramo urubavu, irangije imuremeramo umugore, umugore kandi mwiza umukwiriye, imwita Eva. Nshuti muvandimwe, umuntu akimara kubaho Imana yabahaye itegeko ryo kutazigera batandukana. Ngo umuntu rero ngo yari afite ishusho y'Imana, agasa nayo ku mubiri ndetse no mu mico, kamere yari ihuje n'iy'Imana rwose. Ngo yari atunganye, kandi ngo yahoraga anezerewe yumviraga amabwiriza y'umuremyi we. Ngo y'umuremyi we amagambo wayasanga mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku ipaji ya 27, niho wagenda usanga buri kimwe cyose uko cyakabaye. Nshuti muvandimwe, ubwo Imana yatangaga itegeko ry'uko batagomba gutandukana, kandi koko ibyo ni itegeko ryiza, imiryango yose igomba gukurikiza icyo kintu, ntigomba gutandukana, kandi bagomba guhora bashyira hamwe kugeza ku iherezo ryabo ry'ubuzima bwabo muri ino si. Nshuti, ndagira ngo nkubwire uburyo umuntu yahindanyije ubwo butungane. Ubwo rero bamaraga gutandukana, ubwo umushukanyi yihangaga mu nzoka ngo yamuteye gushidikanya itegeko ry'Imana, maze asoroma imbuto arazirya ngo arangije ashyira n'umugabo we. Ikibazo gikomeye cyane, mbese urashaka gukira ubunyacyaha ufite muri wowe? Mbese hari intambwe ushaka gutera usanga Yesu? Yohana yarabivuze neza ati nguriya nama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, nguriya ahamanitswe ku giti, uriya ni ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ikintu gikomeye cyabaye ahangaha. Ngubwo umushukanyi yihangaga mu nzoka yamuteye ngo gushidikanya itegeko ry'Imana bari bahawe,
arangije ngasoroma urubuto, arangije ararurya, arangije ashyira n'umugabo we. Umugabo we ngabonye urwo rubuto ararumenya kubera bwa bwenge yari afite, ariko arangije ararurya ku bw'umugore. Ndagira ngo ngubwire neza yuko akimara kurya ku rubuto, wa mucyo bwa bwiza yamurikaga muri metero eshatu, wa mucyo yamurikaga muri metero eshatu, ngo wose wahise ugenda wose uko wakabaye, ngo maze bahita bireba ko bambaye ubusa. Ubwo ngo nibwo bwari ubwa mbere ngo bireba uko bari bambaye inyuma, ngo mbese ngo ntabwo bambaraga, ngo batwikirwaga n'umucyo w'Imana. Inama z'Imana muri iyi minsi ipaji ya 27 nihayo magambo tuyasanga. Nshuti muvandimwe, Imana ariko mu nama y'agakiza ibi ngibi byari byarabonwe, byari byarabonwe. Barangije ubutabera mu ijuru burahaguruka, buti rero uyu muntu ndabona azacumura, ariko mbabaza arahaguruka ari we nama w'Imana. Ati rero uyu muntu nubwo azacumura njye nzamucungura. Ibi ngibi byari biri ku mutwe, byari biri ku mutwe wa Yesu Kristo umwana w'Imana. Ubwo rero umuntu yamaraga gukora icyaha ntabwo yigeze, kubera yuko ubwenge bwawe bwahise bumanuka buhita bupfa. Umuntu noneho barangije baramubaza bati, Adamu, aho ni waba waririye kuri za mbuto nakubujije? Ati, ni wa mugore wanzaniye, icyaha barakijyana. Barangije bahita bagisubiza ku Muremyi. Noneho umuntu nahita atangira guhanwa, ibihano bitangira kuza ku muntu, ingaruka zo kurya ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Ndagira ngo nkubwire inshuti z'Imana yuko zageze kuri buri kiremwa cyose, cyose cyari cyararemwe n'Imana. Umuntu ngo yari yarahawe isi yose, ibiremwa byose byari byarahawe kumvira umuntu, ariko Imana ngo ntabwo yigeze isiga umuntu wenyine. Irangije iramubwira, tumva rero, hamagara iriya nama, nurangize uyibage, uyikureho uruhu, nurangize mwambare. Adamu arangije ngahamagara inama, inama ariko ngo mukureba mu jisho ry'umuntu ngo yari yabonye ko ibintu byari byahindutse. Irangije ngo iraryitegereza ibona neza yuko ibintu byahindutse. Irangije ariko kubera yuko yari yarahawe itegeko ry'uko igomba kumvira umuntu, irangize iraza ariko iza yanga. Umuntu arangije aba arayisingiriye kubera ko ijisho rye ryari ryatangiye kureba nabi, ibitimu ngo by'Edeni byari byatangiye guhunguka, imbuto zari zatangiye kwimanura zitangira kubora. Noneho imashini yari iri mu nda y'umuntu itangira kwanga, noneho umuntu atangira kujya gucukura umwobo. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo umbwire yuko ibintu byahise bihinduka ako ka mwanya. Umuntu noneho asingira ya nama, arayifata arayiniga, atangira gufata amaguru. Arangije areba uburyo inama ikubita utugeri, areba uburyo buri kimwe cyose kigenda igenda itakaza amarira. Arangije ahita afata isarabwayi aho ngaho ahita yisogota. Arangije agira agahinda gakomeye cyane kamutera kwihana by'iteka ryose. Yayivugiyeho amagambo akomeye cyane, sinzongera gukora icyaha ukundi. Arinda amara imyaka 930 yose atongeye gukora icyaha ukundi. Nshuti muvandimwe, twebwe noneho kugira ngo n'umunsi ushire biba ari ikibazo, ariko iyo umuntu yamaze gutuza Kristo mu mubiri we, yamaze kumwakira nk'umwami n'umukiza we, ibintu birahinduka. Hari ibintu bigenda bihinduka. Nshuti muvandimwe, numara kwezwa intekerezo, dore uko bizakugendekera. Abantu ibihumbi bazakwikubita imbere yawe, abantu inzovu bazakugwa impande zawe. Umva, ntabwo uzongera kwirirwa ubaririza inzira yo kwihana, kubera yuko ibintu byamaze guhinduka. Hari ikintu Uwiteka yamaze gukorera mu bugingo bwawe. Uzatangira kuvuga ururimi rugabanije, indimi zigabanije. Niba wabeshyaga ntabwo uzongera kubeshya, niba wakoraga iki ntabwo bizongera kubaho. Ariko ndagira ngo nkubwire neza yuko umuntu akimara kurya ku mbuto zimenyekanisha icyiza n'ikibi, hahise hagaragara ikintu gikomeye cyane. Ingaruka zahise zigera kuri buri kiremwa cyose cyaremwe. Tuti bavandimwe, ndagira ngo mbabaze ikibazo gikomeye cyane. None se ubwo bimeze bityo, tumaze gusobanukirwa uko ibintu byagiye bigenda, tumaze kubona uburyo Adamu ari we wangije ubwo butungane mu gihe cyatambutse, ingaruka zikaba zaragiye zikagera no ku rubyaro, ndetse n'umwana uvuka uyu munsi zikaba zikimugeraho, ingaruka z'icyaha. Iyo kamere mbese muvandimwe, icyaha cyaba ari iki noneho? Ni iki Bibiliya ivuga ku icyaha? Ku cyaha, icyaha ni iki? Mbere yuko tujya mbere rero, ndagira ngo mbanze nkubwire neza yuko Bibiliya hari ubusobanuro bwinshi igenda itanga, kubera ko Bibiliya ni umucyo w'Imana, ni inyenyeri itazima kandi ni urumuri rumurika mu mwijima. Niyo mpamvu yishura buri kimwe cyose ikagenda ikigaragaza. Ndagira ngo rero twumve, mbese icyaha cyaba ari iki? Hari ikintu Bibiliya yabivuga ku cyaha?
Icyaha ni icyaje mu muntu igihe yari yemeye gucumura. Dore uko Bibiliya ibivuga. Matayo igicyaho cya 7:20 kugeza 23. Icyaha ni ikiba mu muntu igihe yari yemeye gukora icyaha, igihe yari yemeye gucumura, ni icyamujemo. Noneho Abaroma igicyaho cya 8:6 baranditse baravuga ngo icyaha ntagari urutonde rw'ibikorwa bibi runaka dukwiriye kugenda tureka. Oya, ahubwo icyaha ni kabera ubwayo. Niyo mpamvu abantu batagomba rero kwiyumvisha yuko bamaze gutsinda icyaha, kandi kubera ko tubonye ko icyaha ari kamera ubwayo, tugomba kubanza kwitondera iki kintu. Icyaha kiraranduka kigasiba mu mutima w'umuntu, ariko uko imibereho yejejwe, buri munsi umuntu agahora yiyeza, agahora asaba Uwiteka akamweza ikizinga cy'icyaha. Uko ngo rero tuzarushaho kugenda dutumbira nama w'Imana ku musaraba i Karuvari, turushaho kugenda dusatira, turushaho kugenda dukura mu ntekerezo ndetse no mu byanditswe byera, niko ngo tuzarushaho kugenda dusa na Yesu. Kandi ngo Yesu umwana w'Imana azatubabarira, ngo kabone nubwo umuntu yaba afite icyaha gisa tukutuku kigasa kigatukura cyane, iyo nguyu inama w'Imana amaraso ye yemera ngo kutwitangira, kandi ngo agakuraho buri kimwe cyose. Imana rero irashaka kudusubiza ubwo butungane. Ntabwo Imana yigeze ireka umuntu wenyine ngo agende atyo, ntabwo yigeze ireka umuntu ngo yaremye agende gutyo, ahubwo ngo Imana irashaka kudusubiza ubwo butungane. Umuntu akimara gukora icyaha cyaciye umworero hagati y'umunyabyaha ndetse n'Imana, noneho Yesu Kristo aza kwitambika hagati y'umunyabyaha n'Imana nk'ikiraro kiduhuza n'Imana. Guhera ubwo rero niyo mpamvu narindi zina abantu twahawe gukirizwamo uretse irya Yesu, nk'uko tubisanga muri Yohana 15:6 ndetse n'ibyakozwe n'umwicyaho cya 4:12. Inzira rero nagira ngo nkurangire intsinzi y'ubugoryi, inzira umuntu ashobora kuba yageramo kugira ngo agere kuri ubwo butungane yaba ari iyihe? Inzira umuntu yageramo kugira ngo agere kuri ubwo butungane, yacemo kugira ngo agere kuri ubwo butungane, ikintu cya mbere agomba gukora, agomba kwitaba irarika ry'Imana. Amagambo dusanga muri Yeremiya 16:16, nzatuma abarobyi banjye hirya abarobyi, noneho nzatuma abahigi, abahigi bazabahiga hose mu masenga, bazabashakisha ahantu hose uwama, noneho ngo ugasimbuka Kristo agakurasa umwambi ukakomora, maze ukagaragaza kakagaragaza ubugoryi, intege nke by'umutima w'umuntu, maze bikagutera kwiyanga kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo wumve amagambo akomeye cyane. Umwuka w'Imana ahora akumanga ku mutima wa buri munyabyaha wese. Iyaba akagera nashaka yisha ari hose, ariko ngo umwuka w'Imana ahora ku rugi rw'umutima wa buri munyabyaha wese akomanga. Uwo mwuka rero ararika buri muntu wese mu buryo butandukanye, ararika buri munyabyaha wese mu buryo bwihariye cyangwa se mu buryo butandukanye. Bimwe rero muri ibyo ngibyo mwuka wera agenda akoresha, ndagira ngo tubyumve. Ikintu cya mbere mwuka wera akoresha ararika mu muntu ni mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero niho hantu huzuye tubasha kuvugana n'Imana, maze tukamenya icyo Imana idushakaho kandi n'iki duteganyiriza. Icya kabiri, ijwi ry'Imana ngo rihora rikomanga ku mutima. Gatatu, imico myiza y'abakirisito nayo ishobora kuba irarika ryiza. Umukristo kubera ko ibera imbuto nziza iyo mwuka wera yamaze gutaha mu nzu y'umutima wawe, ngo batangira kwera imbuto za mwuka. Abagalatiya 5:22. Imico myiza y'abakristo. Icya kane, ibibwirizwa byinshi bigenda bitambuka hirya no hino, ibyagiye bitambuka mu matwi yawe byinshi byose bigenda bigaragaza irarika rya mwuka wera. Hari icyo abashaka kuri wowe, ndetse ibyago n'amakuba nabyo bishobora kuba irarika rya mwuka wera. Nshuti mwene data, mbese hari na kimwe wumvise kigeze cyagera kuri wowe, cyangwa se wigeze ubonesha amaso cyatambutse mu ntekerezo zawe kigahita mu bitekerezo byawe kikagenda, mbese cyaba cyarigeze kiba? Niba rero ikimenyetso gihamiriza abantu yuko mwuka wera gihari, nuko wumva ko ukoze ikintu warangiza ukigaya nawe ubwawe, warangiza ugahita wumva ko ukoze ikintu kibi, warangiza ugahita wumva yuko hari ikintu kiguteye warangiza ugahita wumva neza yuko hari ikintu ukoze kandi kitari cyiza. Icyo ngicyo ni ikimenyetso gihamiriza abantu neza yuko mwuka wera hari. Rero iyo umuntu ngo yumve irarika ry'Imana cyangwa se yitabye yinjizwa mwire mu rugo, ariryo torero ryasigaye ryitondera amategeko y'Imana, kandi ngo rikagira guhamya kwa Yesu, nk'uko tubisanga mu Byagiciro 12:17 ndetse na 4:12 ndetse na 14:12. Hari amatorero menshi rero yo mu isi
ari amatorero menshi yo mu isi agenda agaragaraho gukora ibintu cyangwa se gukora gushaka kwihangira gukiranuka kwayo, ariko ijambo ry'Imana rigaragaza mbese umuntu yihanate, mbese byagenda gute kugira ngo umuntu agere ku butungane yambuwe. Ndagira ngo wumve amagambo akomeye cyane. Kwinjira mu itorero ritagaragara bishatse gusobanura iki? Tuti muvandimwe, iryo torero ritagaragara mbese ni irihe? Cyangwa se iryo rembo ritagaragara ni irihe? Yohani 10:7 turaza kubibona neza. Gutsindishirizwa niyo subi nziza cyane. Twavuga neza yuko kubera ko iyo umuntu yababariwe imbabazi no gutsindishirizwa byose ni ikintu kimwe. Kugira ngo umuntu rero yinjire mu irembo, Kristo yigishwa kugira ngo umuntu yinjizwe muri rya rembo ritagaragara ari ryo Kristo, yigishwa iby'i Karuvari. Tuti muvandimwe, ndagira ngo wumve amagambo akomeye cyane. Yesu Kristo yaravuze ati, nimanikwa hagati y'ijuru n'isi nzirehereza abantu bose, abantu bose bazahita bahinduka abanjye. Yohani 12:32 niko banditse. Umunyabyaha rero akwiriye guhishurirwa cyangwa se akigishwa Kristo, ngo nibwo ibintu birushaho gusobanuka mu mibereho ye. Kristo rero iyo twitegereje umwana w'Imana ku musaraba, ngo nibwo duhishurirwa ibiyoberana by'agakiza maze ngo kugira neza kw'Imana kukadutera kwihana. Kugana Yesu page ya 19 niho dusanga ayo magambo. Iyo twitegereje inama w'Imana ku musaraba, nibwo dusobanukirwa cyangwa se duhishurirwa ibiyoberana by'agakiza maze kugira neza kw'Imana kukadutera kwihana, nk'uko tubisanga mu kitabo cyitwa Kugana Yesu ku ipaje yaho ya 19 ni hayo magambo tuyasanga. Umuntu rero warabutswe Kristo ku musaraba agira ishavu n'agahinda biturutse ku byaha bye yakoze. Yobu 33:19 ndetse kugeza 22. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire neza yuko icyaha kimwe cyonyine utihannye kirahagije gufunga amarembo y'ijuru maze niwinjire kikayafunga neza. Ibyiringiro rero uyu munsi wa none ufite ni ukureba kuri Yesu maze ukabaho. Niyo mpamvu nkurarika cyane kugira ngo ibyo utigeze ukora kera, ibyo utari warasobanukiwe, ndagira ngo uyu munsi wa none ufate icyemezo kandi uhindukire wese, uhindukire utari bugaruke inyuma. Kubera yuko mu Kristo yari yaramaramaje rwose ari kumwe na byiringiro, bari baramaramaje ubwo bageraga ku misozi y'igikundiro bakasanga amatunda meza, bakasanga imizabibu myiza, ariko ntabwo byigeze bibaca intege, byabakomeje. Umva, barakomeje baratumbira, batumbira ururembo Siyoni, barakomeza bagenda berekeje iyo nzira. Niyo mpamvu ngusaba rero nshuti muvandimwe kugira ngo urebe kuri Yesu wenyine maze ubeho muri bino bihe bidasanzwe. Ibintu birakomeye cyane, ntabwo ari ibintu byoroheje. Abantu barimo baribaza ngo mbese ngenze nte, ariko icyo ngicyo nicyo cyari gikwiye kandi bigakorwa byihuse ku giti cyawe. Nshuti muvandimwe, shaka Imana. Iyo rero umuntu amaze kurabukwa Yesu mu mutima we, uwo mukiza amuhesha imfunguzo eshatu. Ndagira ngo wumve zino mfunguzo, ariko mbere yuko tujya mbere, ndagira ngo ugiye mbanze mugaragarize amagambo akomeye cyane. Mbese Bibiliya yabitanga izihe nama mu kujya ku mavi maze umuntu akababarirwa ibyaha? Mbese bica buziya nzira? Ndagira ngo nkurangire intsinzi y'ubwo ry'uyu munsi wa none. Reka nkubwire icyo Bibiliya ibivugaho. Amagambo aboneka mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cyaho cya mbere 4:4 amagambo Kristo ubwe aribwira ati, mva nimugende mujye mu murwa mutegerereze mu murwa, nibwo muzahabwa ibyo mwasezeranijwe, muzahabwa mwuka wera. Abigishwa ngo ntabwo bigeze bashidikanya, ahubwo ngo bahise bagenda ngo bahita bajya mu cyumba cyo hejuru, ngo barasengaga, baraturiranaga ibyaha, bategerereza mu murwa kugeza ubwo iminsi yuzuriye, maze bagasukirwa mwuka wera mu mvura y'umuhindo. Imbaraga y'ihindura y'umwuka wera ihora yuzura umutima w'uwizera wese, igatera kunesha icyaha, igatwikiriza gukiranuka kwa Kristo kwera. Ndagira ngo nshuti muvandimwe, nkubwire yuko ubwo bari mu cyumba cyo hejuru, nawe rero urasabwa kujya mu cyumba cyo hejuru, hahandi hiherereye. Mbese nuhagera uzakora iki? Bibiliya itanga izihe nama kwihana no kubarirwa ibyaha? Hari ikintu Bibiliya yabitangaho inama? Reka tubanze turebe amagambo aboneka mu maganya ya Yeremiya igice cyaho, amaganya ya Yeremiya igice cyaho cya 3.
igice cyawo cyagatatu umurongo wa 40 na amagambo akomeye cyane muvandimwe na amagambo agaragaza ibintu ugomba gukora uramutse ugeze mu cyumba cyo hejuru uramutse ugeze ahandi hiherereye Daniel we ngo yarapfukamaga agakingura idisha ryerekeye Yerusalemu nuko uvuga ngo intekerezo zawe zose wageze mu cyumba cyo hejuru ugomba kuzisose kuzerekeza kuwiteka ugafungurira cyo zose kazerekeza ku mana warangiza rero hano batanga inama naho barabivuga mu magenyere miki cyo cyagatatu umurongo wa 40 haranditse ngo dutekereze inzira zacu tuzigenzure tubone kugarukira uwiteka bavandimwe dutekereze inzira zacu zigenzure tubone kugarukira uwiteka maze twerekeze imitima yacu ku Mana iri mu ijuru tubone kwitegera amaboko yacu maze nayo izatwumva kandi izaduha niturangiza gutekereza intego zacu tuzose twazerekeje ku Uwiteka noneho ni iki kintu kizavugirwaho ngaho n'ayahe magambo tuzabwira Imana mbese bibiliya hari ikintu yabi yavugaho reka turebe muri Zaburi y'ijana na 139 na magambo bibiliya igenda igaragaza meza cyane agenda agaragaza buri kimwe amagambo aboneka muri Zaburi y'ijana na 139 umurongo waho wa 23 aya magambo na magambo akomeye cyane amagambo avuga ngo Mana ndondora umenye umutima wanjye mvugutira umenye ibyo nekereza urebe yuko hari inzira y'ibibindimo mucorere mu nzira y'iteka dosi cyuti muvandimwe umva amagambo umunyabyaha yagakombye kuvuga yageze ku mavi akabwira witeka data nakwinginze ndondora umvugutire umenye icyo mutima wanjye utekereza urebe neza yuko hari inzira y'ibibi n'abandimo maze mucorere mu nzira nziza y'iteka dosi ndagira ngo umubwire neza cyuti muvandimwe na formula niyi nimwe ibaho yo kugira ngo umuntu yihane n'ibyaha ariko icyo nizera nuko byose biraza bigahurizwa mu maraso ya nama w'Imana ku musaraba i Karuvari niyo mpamvu ari narindi zina abantu twabaye gukirizwamo uretse ibya Yesu imfunguzo eshatu rero zishobora kuba zatuma umuntu yakinjira mu irembo riciye bugufi izi mfunguzo iyo umuntu yamaze guhishurirwa Kristo amaze kwizinukwa ubwe urufunguzo rwa mbere barwita kwizinukwa urufunguzo rero nta muntu n'umwe ushobora kurwiha cyangwa se kwizinukwa na wabyiha ahubwo kamera dutera kwigira shasha tukireba ko buri muntu wese akireba kari aragahano ari umuntu utunganye ariko ndagira ngo mabwire neza yuko iyo umuntu yitegereje ku Kristo ku musaraba i Karuvari nkuko Yohana yabivuze ngo uriya nama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi hari ibintu bigomba bihinduka mu ntekerezo ze Daniel cyo cyacu umurongo wa 8 hari amagambo yanditswe ngo Daniel amaze guhishurirwa Kristo hari ikintu cyahindutse hari ibintu ubwe yahisabona yarayise amaze kubona Kristo tuzi ko yari umusore mwiza cyane kandi ushima Imana ariko ngo amaze guhishurirwa Kristo ahita yigereranya nawe ahita yisanisha nawe arangije aravuga ngo sinasigara intege kubw'ubwiza bwanjye ubwo kubw'ubwiza bwanjye bwampindukiye ububore maze ndatendebuka nshuti muvandimwe Daniel nawe ubwe yamaze kwijyanya n'uwo mukiza ahita yumva yuko ari nacyo ari kimbere y'Imana hepfo gatoya yo 42 umurongo wa 6 baranditse baravuga ngo ibyawe nari narabyumvishije amatwi ariko noneho uyu munsi amaso yanjye arakureba nicyo gitumye cyangwa se nicyo kineye kwizinukwa bigatuma nigaragura mu ivu nagira ngo ngubwire inshuti z'Imana Yesu Kristo yabwiye we ubwe na n'umunwa we abwira Nikodemo ati ndakubwira ukuri yuko ari nta muntu uzinjira mu bwami bwo mu ijuru atabyawe ubwa kabiri atabyawe n'amazi n'umwuka nshuti muvandimwe nagira ngo ngubwire yuko iyi ari yo nzira iyi niyo gahunda y'urugendo nziza umuntu ashobora kunyuramo kugira ngo abari ibyaha bye ndagira ngo wumve neza Yesaya cyo cya 6 umurongo waho wa 5 ngakambi ka Kristo iyo karasiye mu mutima w'umuntu gahishura akazinga kose iyo kava kakagira kakagaragaza ubwo ry'intege nke by'umutima w'umuntu kakagaragaza kwifuza kubi kose by'umutima w'umuntu kakagaragaza kwifuza kose ndetse n'ubuhemu bw'umuntu ngo
nubwo iminwa ivuga ibibi byose. Ibyo ngibyo rero ngo akambi ka Kristo iyo karasiye mu mutima w'umuntu cyangwa se ryararika rya Mwuka Wera, iyo rigeze mu mutima w'umuntu rihita rihishura buri kimwe cyose, ubugoryi, ubuhemu bw'umutima w'umuntu ndetse n'iminwa ivuga ibyanduye, byose ngo karabigaragaza akambi k'isuku. Ndagira ngo mubwire urufunguzo rwa kabiri ruravuga ngo kwihana. Nshuti mwene data, kwihana wabuze icyo ari cyo. Kwihana iryo jambo dusigaye turikoresha nabi. Kwihana si uguhaguruka mu iteraniro useka utitonze ngo uratwe n'abandi. Kwihana ni bisetsa kandi nta nubwo binejeje, nta wabyiye kandi nta n'uwabihundi, uretse gusa Imana itangwa na Yesu. Niyo mpamvu rero dukwiye kwihana mu buryo nk'ubwa Dawidi, Zaburi ya 51 umurongo waho wa gatatu, ubwo Dawidi yavugaga ngo data umbabarire, umbabarire kubw'ibicumuro byanjye, usibanganye ibicumuro byanjye gukiranuka kwawe kwera. Dawidi yavuze ayo magambo muri Zaburi ya 51 umurongo waho wa gatatu. Nshuti yanjye, kwihana gukenewe ahangaha ni ukwihana ko mu buryo bw'Imana. Kwihana ko mu buryo bw'Imana se bwo ni iki? Nukubazwa n'umutima, nukubazwa n'ububi bw'umutima, ahubwo si ukubazwa n'ibyago cyangwa se n'ibigeragezo bigiye kukugeraho. Oya, nkuko tubisanga mu Baroma igice cya 7 umurongo wa 18:19 ndetse na 24, urufunguzo rwa nyuma ruravuga ngo kwatura, utwikira ibyaha bye ntabwo azababarirwa, ariko umuntu wese ubyatura akabireka azababarirwa. Amagambo tuyabona mu Migani igice cya 28 umurongo wa 13. Ntawashobora rero kwatura ibyaha bye by'ukuri atari kumwe na Yesu. Niyo mpamvu imbaga nyamwinshi cyangwa se abantu benshi byabananiye kubera yuko batari kumwe na Yesu. Izi mfunguzo eshatu rero, ayo magambo tuyasanga muri Yohana igice cya 3:27. Ariko ndagira ngo mubwire neza yuko izo mfunguzo eshatu maze kubabwira zifungura irembo riciye bugufi, ariryo Yesu Kristo wemeye kwiyambika umwambaro w'umuntu, akaza kwiyambika isura y'umuntu, ishusho y'umuntu, akiyambura ishusho ye y'ubumana, agaca bugufi, akemera kubanga ku bwanjye nawe. Ndagira ngo mubwire rero uburyo umuntu akwiriye kwaturamo ibyaha bye buzima. Uburyo umuntu akwiye kwaturamo ibyaha bye, hariho ibyaha byaturirwa Imana yonyine kuko ariyo yabimenye. Nshuti muvandimwe, mbese icyaha cyaturirwa Imana yonyine kuko ariyo yakimenye, waba ukizi. Iki cyaha rero ni icyaha gikomeye kandi abantu benshi batajya barushaho gutekereza. Iki cyaha ni cyaha watekereje, wagambira ariko ntugisuhuze, cya kindi watekereje gukora ariko bikarangira utagikoze. Burya ngo nacyo ni icyaha, Imana yonyine ngo nicyo yarakimenye, ngo ugomba kubiyibwira rero kubera yuko Imana ngo yiteguye kukubabarira uko byagenda kose. Hariho icyaha rero kibwirwa abagikorewe ndetse ukongera ukabibwira Imana kubera ko ari Imana niyitanga uburenganzira bwo gukuraho ibyaha. Icya gatatu, hariho ibyaha byaturirwa mu ruhame ndetse n'Imana gusa. Noneho ashobora kuba yababarirwamo ibyaha bye, ikintu cya mbere ngiki, agomba kuba yamenye ibyaha bye. Nk'uko tubisanga mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo waho wa 8 ndetse na Zaburi ya 51 umurongo waho wa 3, ikikurikiraho arihana. Kwihana rero muribuke amagambo nahereyeho, amagambo aboneka mu byakozwe n'igice cyaho cya 2:37, aho Petero yatanze inama avuga ngo bagabo bene data noneho nimwihane. Icyo ngicyo nicyo gihita gikurikiraho. Gatatu, agomba noneho kwatura ibyaha bye ndetse akanabireka, nk'uko tubisanga mu Migani 28 umurongo wa 13. Utwikira ibyaha bye ntazo ababarirwa, ariko umuntu noneho ubyatura akabireka, uyu nguyu azababarirwa. Icya kane, kuvuga icyaha mu izina, iki ngiki nicyo gikurikiraho. Hari abantu bajya kwihana nk'uko tubisanga mu Barebe igice cyaho cya 5:5. Hari abantu bajya kwihana bakajya ku mavi, ugasanga baravuze ngo data nakoze ibyaha byinshi cyane ariko nakwinginze umbabarire. Burya rero Imana ntabwo ibiyobeye ibyo byaha byawe, ahubwo wowe kwatura n'akanwa kawe ukabivuga mu izina. Iki ni ikimenyetso nanone gihamiriza abantu ne gihamiriza Imana yuko uwo muntu koko ayikunda by'ukuri. Icya gatanu, kugarura ibyibano. Eza cyari igice cyaho cya 33 umurongo aho wa 15 niho dusanga ayo magambo. Ikintu gikurikiraho noneho, umuntu agomba kugira kwizera nk'uko tubisanga mu Maheburayo 11:1 ndetse n'urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cyaho cya mbere umurongo waho wa 9.
ikintu gikurikira hari nacyo cyanyuma n'amasezerano yo kubabarirwa ibyaha nk'uko tubona amasezerano menshi yagiye atangwa n'abantu muri Mika kicaho cya karindwi umurongo waho wa cyenda ndetse no muri Zaburi ya kabiri umurongo waho wa gatandatu ndetse n'uwa karindwi n'amasezerano menshi Zaburi y'ijana na gatatu umurongo wa cumi na kabiri Imana igenda itanga amasezerano yo kubabarirwa ibyaha. Ndagira ngo nkubwire inshuti y'Imana, niba waravuze yuko iyi nzira idashoboka, umenye neza yuko nubona ibyawe bitagenda, umenye neza yuko iby'abandi byo birimo biragenda. Ugomba kubona ibyawe bitagenda ariko kandi ukongera ukanabona iby'abandi birimo bigenda. Impamvu rero ituma abantu ngo ibi byose bibabaho bakabona ibintu byabo ntabwo bigenda, nuko bo ubwabo bashaka kubyikorera batayobowe na Mwuka Wera. Ndagira ngo mbabwire neza yuko nuko rero umuntu wese wihana by'ukuri abatsindishirijwe, kubera yuko imbabazi ndetse no gutsindishirizwa ari ikintu kimwe. Igihe kandi ibi bintu bibereyeho uyu muntu arabimenya, iki gihe uyu muntu arakimenya. Umuririmbyi yararirimbye ngo nshima umunsi nakwemeye, uwo munsi uyu muntu arawumenya. Ndagira ngo wibuke neza kandi iyo umuntu atangiye kwera, iyo umuntu ibyo bintu bibayeho noneho atangira ngo kwera imbuto za Mwuka nk'uko tubisanga mu Magalatiya 5:22, agatangira kuririmba indirimbo ijana na mirongo cyenda na rimwe ivuga ngo indirimbo y'ijana na mirongo cyenda na rimwe ivuga ngo ngize amahirwe ndi uwa Yesu. Ndagira ngo wumve amagambo akomeye cyane, wumve ibintu bisabwa kugira ngo umuntu abe yababarirwamo ibyaha bye. Nshuti muvandimwe, nta kiguzi na kimwe dusabwa kugira ngo tube twabarirwamo ibyaha. Oya, aranditswe ngo isoko yo gutsindishirizwa n'umuntu. Aya magambo tuyasanga mu gitabo cy'Abaroma igice cyaho cya gatatu umurongo waho 24, aho dusanga amagambo avuga ngo dutsindishirizwa n'ubuntu ibiduhereye ubusa. Amagambo aboneka muri Tito igice cyaho cya gatatu ndetse ku murongo waho wa karindwi. Icya kabiri rero ndagira ngo wumve uburyo rero umuntu bwo gutsindishirizwamo. Icya mbere tubonye isoko yo gutsindishirizwa n'ubuntu, nta kintu dusabwa n'ubuntu. Yewe, nta kintu na kimwe dusabwa kwishyura. Oya, nta ngano y'amafaranga cyangwa se ibyo dutunze dusabwa gutanga kugira ngo tube twabarirwamo ibyaha, nta na kimwe. Hari uburyo rero umuntu noneho ashobora kuba yatsindishirizwamo, nta bundi buryo kabone n'ubwo byagenda bikazenguruka iriya yose, ariko ngo byose biraza bigahura mu maraso ya Ntama w'Imana ku musaraba i Karuvari. Ubwo nibwo buryo bukurikiraho dutsindishirizwa. Rero uburyo bwo gutsindishirizwa ni amaraso ya Yesu. Icya gatatu, icyangombwa rero ni ikihe noneho? Icyangombwa gisabwa kugira ngo umuntu atsindishirizwe n'ubuntu, ikintu gisabwa nta kindi uretse kwizera, nk'uko tubisanga mu Efeso igice cyaho cya kabiri umurongo wa munani ndetse n'Abagalatiya 2:16. Ikintu cya nyuma noneho ubuhamya bugaragara inyuma bugaragaza noneho yuko umuntu yamaze gutsindishirizwa, nta kindi uretse imibereho ye yejejwe. Niyo yonyine ishobora kuba yakemeza yuko umuntu yamaze kubabarirwa ibyaha bye kandi yamaze guhindukira, cyangwa se imirimo akora. Yesu Kristo yavuze ngo abo bantu muzabamenyera ku mirimo yabo, ku bikorwa byabo bagenda bagaragaza. Ariko ndagira ngo mbabwire neza yuko imibereho yejejwe ni cyo kimenyetso cya nyuma kigaragaza neza yuko uyu muntu yamaze gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Nuko rero umuntu wihana by'ukuri, ndagira ngo nshuti bavandimwe, wumva amagambo akomeye cyane, amagambo yanditswe mu gitabo cy'Abahanuzi n'Abami ku ipaje ya 40, ipaje ya 41, amagambo yanditswe ku ipaje ya 41 aravuga ngo umuntu wihana by'ukuri nareka kwibuka ibyaha by'igihe cyashize akimara kubona amahoro, ngo ntabwo yumvise atakirega n'amakosa yakoze, atekereza ngo ku bantu bashowe ngo mu cyaha n'imikorere ye, kandi akagerageza uko ashoboye kose kubagarura mu nzira y'ukuri kandi y'iteka ryose. Wumve rero umuntu wihana by'ukuri ngo ntabwo areka kwibuka ibyaha by'igihe cyashize, ahubwo ngahora abizirikana kandi ngagahora azirikana n'abantu ngo bose bagushijwe n'ibikorwa bye n'imikorere ye. Ibi ngibi rero ngo bikamutera agahinda cyane, akanezezwa cyane no kubabona noneho yabagaruye kuri Kristo Umwami. Niyo mpamvu nshuti rero mbagira ngo mbabwire ngo amagambo akomeye cyane, amagambo
dusanga muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18 ijambo ry'Imana haranditswe ngo nimuze tujye inama. Ayo ni amagambo umwami Yesu avuga, nimuze tujye inama nshuti bavandimwe, naho ibyaha byanyu byatugura tukutuku bigasa nk'umuhemba, ndabihindura umweru bise na sheregi bise nk'ubwoya bw'inama. Kandi ndagira ngo wibuke iki ngiki gikomeye cyane, Yesaya iki cyaho cya mbere umurongo wa 19 hari amagambo avuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ku byiza byo mu gihugu, ariko rero nimwanga mukagoma inkoti zabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ndagira ngo wumvire kugira ngo uzarya ku byiza byo mu gihugu. Cuti muvandimwe, iki nicyo giye kugira ngo umuntu yisuzume narangiza afata icyemezo. Iki ni igihe gikomeye cyane, ni igihe cyo kudakebakeba, ni igihe cyo kutareba ku mpande, ni igihe cyo kutareba ku bandi. Ndagira ngo mubwire neza yuko ugomba kwitabira arika ry'Uwiteka, kandi ugasingira icyo ufashe, icyo ngicyo ngo kikakubakamo, maze ugahora ushikamye ku Uwiteka, maze ugahora urwana urugamba rukomeye cyane. Uwiteka kubera yuko ariwe muyobozi w'urugamba azaturwanira kandi azatuneshereza. Komeza rero wisunga Uwiteka, azarushaho kubana nawe. Ndagusabira kugira ngo amahoro y'ijuru abane nawe, kandi ndagusabira kugira ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe mwese. Ibyo njye ngusabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge. Witeka Imana nziza, Imana igira neza, twongeye kunezwa cyane n'ukuntu murewe harimo urukundo, murewe harimo ibyiringiro, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kumva ibyawe, ndakwinginze kugira ngo udushoboze kwihana kandi udushoboze gufata icyemezo kidakuka. Komeza rero ubane n'imitima yacu, kandi ukomeze ubane natwe kugeza ku iherezo ry'isi. Komeza rero ukomeze utwigarurire ibyo tukwatse mu izina rya Yesu, amen.